Bakunzi bacu nk'uko mubibona ibintu byongeye guhindura isura, ibintu byakomeye cyane hariya mu mujyi wa Bukavu. Ingabo ibihumbi birenga 7 zibyutse zigaba hariya mu mujyi wa Bukavu zinyuze mu mazi. Bikaba bivuga ko rero izi ngizi ari za ngabo ziheruka gupasinga, bikaba bivuga ko zerekeje mu mujyi wa Bukavu, zanyuze mu mazi ziturutse mu mujyi wa Goma. Of course birumvikana nkuko bagaragara rero nta ntwaro bitwaje, usibye ko bitwaje udukapu dutoya. Bakaba bambaye n'inifomo yihariye, inifomo y'icyatsi kibisi. Bikaba bivuga ko ngo iyi ngiyi ari inifomo nshya umutwe wa FCM 23 bagiye kuzajya bambara. Biravugwa ko rero izi ngabo zigiye hehe. Reka tubabwire ko amakuru atugeraho yemeza ko izi ngabo zaba zerekeje mu mujyi wa Nyangezi, izindi zikazahita zerekeza muri Kamanyura, aho bivuga ko zaba zigiye mu kazi gakomeye cyane, dore ko byavugwaga ko kugira ngo umujyi wa Uvira ufatwe hari harimo ikibazo cy'ingabo nyinshi zishobora kuzagaba ibitero simusiga mu rwego rwo kugira ngo zibashe kwigarurira uyu mujyi wa Uvira. Ingabo rero zo gufata umujyi wa Uvira, amakuru atugeraho yizewe bikaba bivuga ko zamaze kuboneka. Izi ni ingabo ibihumbi 7 ziheruka gupasinga hariya muri Nord Kivu.